Netape ya karindwi ya Tour du Rwanda ya 2019 kilometero 84 aho tutegereje kuza kuba twinjira mu mujyi wa Kigali kuzenguka mu mujyi wa Kigali harimo uduce tubiri baza kunyura mu mapave harimo kwarandutse no kuzamuka kwirebero iyi ni ikipe ya Astana ni ikipe ya Tour de France ya 2014 kumwe na Vincenzo Nibali ni ikipe yo kuza gutegereza mu Tour du Rwanda nkuko Contreras ni umunyakolombia ukinira ikipe amaze kubidutangariza uyu munsi baraza kwagerageza kureba niba bakomeza kurwana ku mwenda wa muhondo kuko ntago waza kwikanyira gushaka ama stages. Yes, I am happy because here is good people, good race, is one country a little different, but is very good for me here. The more important is the yellow jersey with kudos. Always work for kudos for the last day. The yellow jersey in the home. Today is a little difficult, but I think that is only control for the yellow jersey. Yeah, the for Astana to be here. It's important for the, I don't know, for the next year, the other team, the World Tour, start to hear. Can you expect the Astana to be back in 2020? In 2020, yes, I think so, it is here. Ni mukaye tumaze kuganira n'umuswisi Bederati w'ikipe ya ICS Clean Academy uyu nawe ari muri babandi bane bahabwa amahirwe uyu munsi kuza kwigaragaza we arabizi neza yuko nyuma yo kuvira ubavu byari umutuzo ariko iminsi ibiri ya nyuma haza kuba amataka akomeye ikipe ya Israel iri mu Rwanda barishimye ndetse ngo yabonye abafana benshi beza birashoboka ko mu minsi iri imbere twagiye turudirwa nikomeye kuko twagiye tubona mu minsi ishize tour ya Colombia yagiye izamuka. Today it will be hard, tomorrow even more. It's the two last stages and the parkour is quite hilly, so it will be, I expect, a hard race, and we will see. For sure, today and tomorrow there will be attacks from this guy. They will. Everyone wants to fight for the victory, so it will be for sure some attacks. For me, it was the first time in Africa ever. I discovered a really beautiful country, well-organized race, and it was a pleasure. It's a pleasure to be here. Can you expect a tough tour of Rwanda on next years? Yeah, I think it can only be better. The parkour here, the streets are perfect, and it's good. And I think it can be a very complete and interesting race for everyone. Impression of fans? A lot. Really a lot. Ibintu mubikora mute kugira ngo siko birano zashoboka. Ibyo bintu tubikora bitewe n'ukuntu tuba twaratangiye kwitegura gikorwa hakiri kare. Dufata rero ekipe abantu bose bakora muri school tukashyira hamwe kuko buri gihe dukora nka team, ntago tuvuga ngo ushinzwe iki oya, dushyira hamwe tugashyira imbaraga zacu hamwe ubundi tukareba icyo dushaka kugeraho ubundi tugakora ikisabwa kugira ngo tukigereho. Nk'ubu ngubu ahangaha twasoreje haba hari ikirori biba bishyushye, haba hari umuziki, haba hari imikino, ku buryo rero ko tuba twaje nk'uruganda atari ukuvuga gusa wenda ngo ni umuntu duhagarariye, tuba twazanye imbaraga nyinshi tugashyiramo ibintu bitandukanye, imikino y'amagare tugashyiramo n'ibindi bintu ku buryo tukageraho wenda Tour du Rwanda iri burangirire uwo munsi, noneho tugatangira kwamamaza ibikorwa byacu, dushishikariza abakiriya bacu gutangira kuza kutugana kugira ngo bamenye ko twahageze. Hamagarira Abanyarwanda bose kuza ejo gufana. Ejo ni umunsi wa nyuma Tour du Rwanda etape ya munani, ni etape akenshi ikomera kuko nk'uko bimaze kumenyekana cyane ni etape abantu baba bari muri Tour du Rwanda baca kuri Mur de Kigali. Mur de Kigali ni hariya kwa mutwe, zaba ari umuntu nk'isanzwe cyane, urabyumva nawe nta kuntu byabura, hazaba ari umuhondo nk'isanzwe, niho hantu hakomera cyane abantu baba bari muri Tour cyane cyane Team Rwanda bakeneye ko tujya kubafana, rero niyo mpamvu usanga buri hari n'umuhondo cyane ko tuba dushaka ko babona ko tubari inyuma tubufatanyije nabo kugira ngo tubatere kuraje bazamuke hariya ahantu babe bashobora kugera ku musozo neza. Ko duri imbere kurusha izindi muri Tour du Rwanda ni Skol Malt.
Skol Malts rero niyo brand cyangwa nicyo kinyobwa kuri ibindi byose mu byo dukora akaba ari produit dukora bikashyira mu macupa atatu atandukanye bigira icupa rya sanitiro 33 ikagira icupa rya sanitiro 50 n'icupa rya sanitiro 65 ariko ubisimbuyeho tugira n'izindi produit tufite Skol Select Skol Lager Skol Gatano Skol Panache tukagira Virunga Gold na Virunga Mist Mugisha Moyize ni umaze gutwara amanota 5 mu kanya y'igahanga bazamuka gasozi Echappe yamaze kugenda kuko bamaze gusiga peloto iminota isaga 4 ariko akazi gakomeye kagiye gukorerwa hano uzamuka rebero n'umuhanda w'amabuye aho bafite hafi kilometero 2 bazamuka ubundi bagira nga ubuhambira hano haraze kuba afite amanota 10 ariko kandi urugendo rwacyari rwose ubwo tugiye kumanuka Nyamirambo tugiye guca Nyabugogo tubacyafite kuzenguruka za gisozi Kagugu Muhima bakaza gusoza kuri mika ubu twatangiye kumenyesha abakiriya bacu promotion cyangwa dufite aho abantu bamwe nawe atarayimenya ariko ni promotion nziza usanga umuntu avuga ati nge sinzi buke yo 53 kintu cyakiriho ya 22 kintu cyakiriho kuko nafite ubushobozi bwo kuyigura ariko ubu ushobora kugura buke yo 25 iyo ari ufite itarashira ukamara icyumweru ureba ya 27 urumva ko rero nari kintu cyiza guhera Nyabugogo dufite uduhagarariye hano muri Shiga dufite uduhagarariye kugera Muhanga kugera mu Ruhango Nyanza Rusizi Nyamasheke mu Rwanda hose za Nyagatare dufite baduhagarariye kandi bagurisha ku giciro nk'iki Kigali ni ko gashya navuga kugiye kuri umwe decoder bayemana ku mafaranga 15 full HD iyo full HD basha kukwereka ubu twa dufite amashene arenga 50 ari muri HD aya mashene amenshi ari premium meza no reba imipira itandukanye twatanye gutekana igikombe cy'umwami ayo yose ari muri HD kandi ni kuri 15 gusa isiganwa rero yaje gukomera ubwo bageze Gikondo aho uyu musore Debesay yaje gukora attack ikomeye cyane ndetse attack yaje kumuhira kubera ko yazamutse mu midua ari imbere abasha kugira nyabwo ari imbere yewe yadaciye hano aho bagoma gusoreza ari imbere aza kuzenguruka neza kugeza ubwo rero yazaga kuba atsinda etape no munsi akaba ari etape ya 23 abanyetera batwaye mu minota y'u Rwanda uyu musore rero akwakoresheje amasaha 2 iminota 12 n'amasegonda 35 asiga umukurikiye Federico Alessandro uyu ni wa mutariyani wambaye majende ku munsi wa mbere akaba yamusize amasegonda 21 Mugisha Moyize niwe munyarwanda waje hafi aho yaje gusoza ku mwanya wa 9 asizwe amasegonda 38 uyu munsi kuri njye uko nari nawe panze byangendekeye neza ariko si cyane ku rwego ku buryo numvaga nshaka stage nagendaga bakangarura ngenda bangarura nemera imishyikirano ndavuga ati ok kandi nshakisha amanota y'uyu mwambaro nambaye ndebe ko nibura nawurangizanya kuko kujya gushaka stage byari byanze ku munsi wejo dufitemo za kategori za mbere nyinshi cyane navuga ku munsi wejo gahunda n'imisozi gusa gahunda y'ejo ngiye kugenda nicare nyitekerezeho ndabizeza yuko ejo bishobora gukunda nkabashwa na kwegukanira stage y'umunsi wa nyuma kugeza ubu rero icyo gitegerezo cyane uyu munsi byari kumenya niba groupe Mayo Jaune iribuze gukora iyi groupe Mayo Jaune rero bakaba baje gukora cyane aho umunyayisoniya ukina direct energy ni Rene Taramay akaba yaje kubikora aho yaje kuza ku mwanya wa 12 ku mwanya wa 11 aho yatsizwe amasegonda 43 abandi barimo Aguira Ricardo Hernan akaba akinira Inter Cycling Academy wakaba yasizwe amasegonda 28 yewe n'undi mu favori muri ba bandi bane ni Baderati akaba yaje gusoza ku mwanya wa 7 we asizwe amasegonda 26 Rene Taramay wakuyemo amasegonda 10 kuri uyu munsi yavuze ko afite icyizere ko ku munsi w'ejo niba atakinaniwe ashaka kuza kuba amata akomeye bikabye byashimangiwe kare na n'umusore Baderati avuga ko iminsi ibiri yanyuma iragoye no mo se pa atake mo se pete este premier pete e après merhavi dernier kilometre te a bloque se lui passe me passe ya quelques secondes di mayo jaune kudos on peut il y a quelques secondes si Merawi Kudos, on peut espérer des attaques de demain? Oui, c'était pas les jambes, c'était très fatigué aujourd'hui, alors on verra. C'était très très dur aujourd'hui. Moi, je suis content, fini deuxième, bien sûr, j'espère. Il faut toujours espérer parce que des fois, tu ne peux même pas attaquer comme il a tombé aujourd'hui et ça peut arriver demain. Tout peut arriver. Rwanda va chaka banque. Amahita muri rero yabaye meza yuko bakorana koje banque. Turanyuzwe wenda ku rundi ruhande no ko abantu abanyarwanda bamenyereye ko ari umunyarwanda wita ujya imbere kenshi
benshi ariko tajyamba bwero ko isiganwa ryagutse iyo ryagutse ubwo nyine twa tugomba kurijyamo tukamenyera uko umuntu yitwara so twagiye tubabwira yuko natwe twagutse mu mikoranire nabo na federation mbese no kugenda aho tugiye hose tukabereka ko twagutse mu mikoranire nabo haba aba muri federation n'abatura Rwanda aho ari hose kuko wabonye nk'ejo twabafungurisha mirya nyamata kugira ngo abanyarwanda batuye nyamata nabo batangire kubitsa kubikuza begereye koje bank kuko iryo shami niryo rigaburira ni cyangwa se niryo kigega ejo mugenzi wanjye akubwira ko ari ryo ntantene ko agent cyangwa se kuri zantu nka za koje bank so babagane kwegera abanyarwanda arimo umuntu uvuga ati kwinjira muri a bank bisaba ibintu bikomeye ariko twa twaje kobereka ko ni bank yabo ahari hose twa duhari twa twabazane baba agent twa tuvuga zantu nka za koje bank zibafasha kuba service za bank haba gufunguza konti kuko ifite konti ibindi bikurikiraho guhabwa inguzanyo guhabwa ikarita ya Mastercard naho bihera so twa twagiye ngo tubegere twasobanura uko bank ikora n'ibyiza byo gukorana na bank kugira ngo ugendane ibifuruma by'amafaranga ejo yakwibe tubashishikariza gukomeza kugendana na koje bank gukorana nayo cyane cyane ubona abantu ba agent twatwazanye hano bari gufungura abantu konti twayiteza imbere ni konti tudakataho wa mufuragiro wa buri kwezi ayo mafaranga rero twatubabwira ngo ngwino utangire cya gihumbi cyangwa ibyombe bitanu abandi bagukata twebwe ayo ngayahereho neno ufunguze konti ishamikiyeho yitwa teganya yo kwizigamira turashaka abanyarwanda kuri uyu munsi bose dutangire umuco wo kwizigamira kuko bira bihugu byanze nta kintu bituruja kenshi bagiye baturusha gutangira kwizigamira ubwo rero natwe ntidusigare twizigamire muri koje bank harimo konti yitwa teganya tukungukira kugera kuri 5% siyo konti gusa yo kwizigamira nuko ariyo uheraho umuntu nyarwanda umubwira kuri iyo konti ariko nk'umwana wawe nk'ubu watangira kumuzigamira kuko dufitemo konti yitwa nteganyiriza minuze ni konti utangira kuzigamira umwana wawe ejo akazaba yatangira kwishyura cyangwa se ukamwishyura ariko warazigamye akirikare waba ufite umushinga tuvuge tuyenda titi arashaka kuzubaka inzu harimo konti yitwa iyubakire utangira kuzigama tukaba twakumvikana imyaka ushaka kuzigamamo ejo nawe ukaba watangira gutunga inzu yawe muri Kigali se cyangwa se n'ahandi mu yindi mijyi no kuvuga ngo biterwa n'uko umuntu n'umushinga buri muntu wese afite turamwakira kandi agatangira kuzigama mera we kudusyaguye agushijwe na moto ariko abasha gukomeza ndetse aza kurangiza ku mwanya wa 13 asizwe amasegonda ya 53 byumvikane ko babandi bane ba mbere bose kuri bo kabagiye atakazaho iminota in the last 20k was super hard up and down so in one steeper climb I exploded a bunch I was alone and I went really crazy in the descent but you always in professional you trust the motorbike so 6k to go was massive runabout the motorbike he did really mistakes instead of take right he do went first straight then right so with the weight slippery I was yeah my bike was getting slippery so suddenly I fell down I was really disappointed you know with that yellow jersey and everything but yeah finally I made it still I'm yellow jersey so I'm so happy it's gonna be yeah it's gonna be under pressure and hard but we will see you know my body how respond after today crash if I can manage it with my teammate so it's not gonna be problem just I wish God was with us so yeah I can make it ubu twabazaniye matera yitwa inzuzi matera ifunitse neza tubazanira n'indi executive nk'uko yivuze ijyanye n'abanyamuke hari abantu bajyaga iburayi kugura ngo matera cyangwa mu bushinwa ngo niyo aba nziza ariko ubu twabazaniye matera yitwa executive ijyanye n'igihe tugezemo ifite standard y'iburayi kandi ku biciro byiza kandi ikorerwa mu Rwanda ari matera nyarwanda rangira abanyamuke noneho kuko banza ari henshi noneho inaha ahantu wasanga matera za Rwanda fomu ni henshi nkangaha duhagaze hano muri shike harimo umudira mu gakinjiro turamufite nyamirambo cosmos nyabugogo tukagira giporoso dufite kimironko zindiro kicukiro kigali ni henshi cyane ariko noneho dufite n'amashami dufite ishami nyabugogo dufite ishami ku muhima dufite n'ishami gikondo no ku rugandi masoro aho hose ushobora kubona matera za Rwanda fomu urabona ubu ngubu ikintu kigezweho n'icyo bita digital marketing nyarwanda fomu iyo twayitekerejeho ubu ngubu umuntu uri i Kigali ashobora kuba yicira mu ntebe akajya kuri telefoni cyangwa kuri tablet agakomanda matera nyuma y'amasaha ane ikabimugezeho ni ukuvuga ngo ujya ku rubuga rwa Rwanda fomu www.rwandafomu.com ukodaringa matera tukayikoresha
kuzanira ku buntu iyo niyo promotion turi gutanga muno tudi Rwanda nuko transport ni free kuri tondo rusange mere ko duzaracyayoboye nibyo sama secondaire rwi Lentramaye Badirati ari ku mwanya wa kabiri Badirati ari ku mwanya wa gatatu asiga amasegonda 18 mu gihe cyo agwira asize ageze ku masegonda 31 umunyarwanda uri hafi ni munyaneza Didier uri ku mwanya wa 9 aho asizwe asizwe inota 3 n'amasegonda 47 gusa akaba yatakaje umwambaro w'umukinnyi ukiri muto kuri ngobo ukawamboye Debesay Yakob uyo akaba ari umwambaro wa Prime Insurance I know twakore ikigando cy'uyu munsi Prime mwishimiye gute kwa muri Tour du Rwanda cyambere turabyishimira cyane twabitangiye mwaka ushize kandi ni ibintu twemera ni umukino abanyarwanda bakunda abanyarwanda bashoboye tuzakomeza tugumemo igihe cyose mumaze icyumweru navuga ngo kilometero 900 Prime yazengurutse igihugu navuga ko ibyo mwifuzaga kubona mu ntara byose babigezeho cyane cyane rwose kuko prime ubahantu hose irazwi bijyanye n'uko igihugu cyose twakigezemo ku mukino abanyarwanda bakunda cyane muna twanyuze cyane twahuye n'abamotari ba prime ari gahunda nshya abamotari bafite navuga ko wamari mungenge prime kwa n'abamotari mu buryo bwiza rwose abamotari navuga ko igihe cyose bazaba bisanga muri prime turaborohereza n'abandi bafata buguzi bose turaborohereza prime muri Tour du Rwanda twavuga ko mufite igihe kingana n'uko muri Tour du Rwanda muracyari muri Tour du Rwanda cyangwa bigiye kurangira turacyari mu rwose imyaka myinshi cyane igihe cyose etape ya munani ari no wanyuma we Tour du Rwanda akaba n'ice kimwe bakaba ari kilometero 31 bagoka Kanombe bazenguruke mu mujyi wa Kigali baze kunyura kwa mutwe inshuro ebyiri ni umunsi urimo kategori zirindwi no munsi urimo imisozi irindwi ya kategori ya mbere aho bugende banyura cyane cyane aho bemeze gusoreza kuri stade ya Kigali I Nyamirambo etape ya karindwi yarangiye ku munsi w'ejo ni etape ya munani Jean Sauveur kilometero 80 na urebye uryo munsi bazikinyemo umuntu avuga ko niko byaje byitezwe kubona breakaway no musore yavuye za gikondi kandi igera kuri final urebye ngewe uyu munsi wende ko nabikekaga ntago ariko byagenze numvaga ko bara bakonkira ba maillot jaune uko ari bane nuko ko ari batatu na maillot jaune wa kane batari kwemera numvaga bari bwatakane noneho bakwatakana bigatuma breakaway itari bufate urugendo rurerure ariko byaje nyuma kongera gusa nkaho bakina ari tranquille abantu bajye muri breakaway bari inyuma w'igihe kirekire n'ubundi ntacyo byari batwaye bituma ikomeza gufata umwanya naho umuntu umwe nabwo yari kuzenguruka ari ahantu ari wenyine ngo aragize atsinde wenyine abafavori b'abandi batatu bose bagabanyije arimo ugeze ku masegonda arindwi kugenda bamanuka umuntu avuga ko uyu munsi wa mbere bawukinye neza urebye kuko byagenze igihe cyose maillot jaune yageze no kwataka hariya tugeze ku gisozi gusa yataka mu kilometero cya nyuma twageze mu kimanuka barongera baramufata ahubwo hari ahantu yaje kugeramo hagati aza kugwa agushijwe na motari noneho biza kuga urwaho abo bafavori bandi bari inyuma ye baragenda gusa yahabaye intwari nawe aragerageza aza guhangana kugira ngo agaruke agabanye ibihe bari kumugabanyamo ibihe kugira ngo bamutsinde kubera ko yaguye mwe nanjye sinamenya icyo kibazo yaba yaje kugira mu kugwa ariko niba nta kibazo afite kuyimutwara ntabwo byoroshye keretse yongeye kugwa nk'uko byagenze uyu munsi ubwo byaba ari ibyago nk'ibindi ariko mu by'ukuri ntagashobora kuyitakaza ngiye uko mbibona numva n'umukinnyi ukomeye uzi kuzamuka kandi isiganwa ryose zizarangira mu musozi kandi harimo za kategori ndende wa mugari nk'uko bivuze ariko atagize ikibazo cyo kugwa numva nawe navuga ko ariho ruzingiye ntabwo yatakaza amayo ya defense kuva kuri etape ya kabiri kugeza kuri etape ya munani akayitakaza ku munsi wa nyuma byaba bibabaje ariko nkurikije wenda uko ahagaze n'uko ameze numva rwose kuyitwara bitazamugora keretse yagize wenda kugwa kwe kwaba kwamuteye ikibazo cyatuma kuko igare buryo itameze neza bari ikibazo navuga ko mu mwaka w'2011 twabonye Tour du Rwanda yagiye harimo difference y'amasegonda abiri yewe navuga ko mu mwaka wa 2010 nabwo harimo ekari ntoya iyo ekari ari ntoya hagati y'utwaye Tour n'umukurikiye n'abandi babijyanye umuntu avuga ko ni Tour ibikomeye cyangwa n'abakinnyi biba byagenze umuntu avuga ko akenshi ni Tour ibikomeye iyo abakinnyi begeranye cyane za ekari don't kwakiraho pressure ariko tuvuge ngo ubungubu tuba tugeze aha ngaha maillot jaune arimo
gabanya kwamasego bega we ndafite arimo hejo nk'iminota 3 umva ko turi bisa nk'iyarangiye ariko iyi turi ikomeye igihe cyose ubushobora gutsindwa igihe cyose ire ni bigaragaza kwituri yari ikomeye ko